Genda Rwanda, genda Rwanda, urakomeye. Uyu muminisitiri bamwongeza indi minisiteri, ewewe, y'ubuhanzi, y'ubwiza. Shana murebe minisiteri y'ubwiza muyizane pe. Minisitiri wacu wa siporo, yewe we, ye. Sharome. Icyo bamushyiriyeho ni ukuyobora siporo, reka tureke ni azabikora. Ukuyobora ese wamera kuriya watera kuri utayoboye? Dore minisita we. Sharekera nawe. Sha, Rwanda uri nziza, n'abagutuye ni beza. Umva nkubwiye, ntabwo nzanava no mu Rwanda, nta naho ngiye, reka. Akora ukuntu u Rwanda ari rwiza, niba kugira haveho minisita nakundaga yitwa Gukira w'inzobe. Mimosa. Mimosa akavaho agatangira uriya Ngaju. Minsi, yewe data, ugenda Rwanda abandi ari mu mikeke, twe twifite abaminisitiri nka bariya. Turabona Bruce Melody, Igitangaza, alongside Juno Kizigenza, Yapoza Beat. I take a picture. One question, ubundi muhite mukomeza kwicara. Bruce Melody, Juno Kizigenza, Loader, producer, all they want you to step ahead, have your seats so we can proceed. Thank you so much. DJ, go with me. Nize kubona mwiramanta cyane kuba mwaragerageje kujya kuri Kiss FM, cyane cyane Rusine, bikanga. Ikibazo cyanyu namwe cyarakemutse? Reka nawe. Ntabwo cyakemutse, kubera ko ngo Kiss FM buriya ngo ifite ukuntu ngo ipanga utuntu twayo. Ejo bundi ngeze kubona Dumba apostinga, aravuga ati indirimbo ngo ya Yampano na nuriya munyamakuru wagira ngo itanga ikora kuri Kiss FM we. Uncle Austin. Uncle Austin, ngo guti yabaye ya gatatu. Kandi koko, urumva, abantu benshi bakomeje kubigarukaho n'ibiki byose. Nyine bafite défaut, bivugira ahangaha kabisa, bafite défaut yuko nyine, ariko sina défaut da. Kuko Ariko ntimuramenya système baba Yes, reka bakoreramo. reka mbivuge ahangaha, sibyo? Hari ukuntu nyine nanjye ndi gukina ibintu kuri radiyo yanjye nkoraho. Urumva ngomba kwishyira imbere. Urumva si défaut nagira, ariko nanone currently ku banyamakuru cyangwa mu bunyamwuga ni défaut, kuko niba uri kuzana ibintu byawe bitari kuri wenda kuri standard ya danger, ugashyira iby'abandi ku mpande, nk'ubunyamakuru uba wabyishe. Ariko nk'umuhanzi, kuko wakoze atari umuhanzi, aba yabikoze kuko arashaka nawe gupushinga ibye. Oya, na Yampano kugira ngo akore indirimbo na Austin Abavuga ati udaheruka hit, abazi icyo ashaka kuri Kiss FM, abazi. Abakizi. Nujya muri salon bakakogosha, ukajya mu cyumba kukoza mu mutwe. Ehe, ngo bakoza mu mutwe pe. None agatechnique kaje ko gufunga ko. Ubwo basigaye bafunga harya inyuma, bogereza abakobwa nyine, abakobwa nibo boza aho abantu. Kuki abahungu batoza bo? Hasi umuhungu yakoza ra? Ngaho. Mutubwire ra. Ubwo umukobwa akakwiherera inyuma ngo ari gukoza agakinga, iyo udafite umutima ukomeye ngo hari igihe uvamo ukoza amabara. Ngo umuntu, ngo ikiremwa cyagiye kumwoza mu mutwe, ngo agiye kumva ngo yumva ngo amushyize amabere mu bikanu. Arabaza ati ibyo ni ibiki? Nyine ndi kukoza. Ati urumva, ati nayo ni package. Hari ukundi babigenza. Oya, ngo yabanje kurenza amaboko ngo mu gituza, ngo yamuvanyemo ishati, akora mu isengeri. Baravuga ubundi ngo barakubwira ngo amazi ataze kukumenekaho. Ati vanamo ishati ishati. Izane tuyimanike hariya. Ugasigara uri aho nyine. Umva se, urabona ko niba agiye kugukarabya hari ukuntu usa n'uryama kuri cya kintu nyine inyuma yawe ushyiramo mu gikanu kugira ngo bagukarabye. Hamwe hajya Usa amazi. n'uwegama. Ngo iyo ucunze nabi ushiduka yakwicayeho. Yicara hese ku bikanu? Ku bibero, akwicaye ku bibero. Akora igize. Ariko koza. Umuntu yatangiye kumwoza, akajya amushimashima, amwibarisha ibintu by'ubuguryi, arangije. Usibye kuryama udashashe, ni akahe kandi kamaro ko kuba single? Ni amahoro. Amahoro ubona ntayo ufite se? OK, ntacyo. Muragira isoni zo kujya mumbwira, ariko urajya umbwira njyewe mbibwira abandi. Usibye kuryama udashashe, akandi kamaro ko kuba single ni akahe? Arambwiye ngo kurira mu isafuriya. Aha abakobwa, usibye kuryama udashashe, akandi kamaro ko kuba single ni akahe? Abakobwa barabimbwiye ngo kunyara mu ibase wogerezamo ibyombo. Mujya mubikora, mujya mubikora, mujya mubikora. Aha usibye kuryama udashashe, akandi kamaro ko kuba single ni akahe? Utambara ikariso. Nako ni akamaro se? Aha harimo aha. Nijoro urara wisanzuye, noneho uramutse ufite umuntu nibwo urara uyambaye. Ko waba ubicurika sahu. Umva, mu gihe uri single ukwiye kwambara mugondi 10. Mva chéri, bwira manager ze baduhe innyo y'iyi nkoko. Iyi nkoko baduhaye nta nnyo iri. Uzi ko abantu bazana ibintu mu mikino mu mafaranga? Shake abeg abeg. Baduhe inkoko idafite innyo, si buranga akari akannyo bakaduhe. Muduhe innyo y'iyi, manager, innyo y'iyi nkoko ni iri. Abeg. Burya mwatwara umuhogo ariko mukaduha innyo. Shakira shaka innyo. Mutubwira ngo nta nyashi tugira, muduhe innyo z'inkoko zo twabuze. Njye napostinga ifoto, abantu bakambwira: "Wowe uri umuswa, unapostinga amafoto." Gusa nyuma y'iminsi mike amaze gutorwa, hakwiriye inkuru ko atabonye amanota meza mu bizamini bya leta. Ni ibintu byateje impaka ku mbuga nkoranyambaga. Twagize impungenge cyane zerekeranye n'amanota yasohotse, cyane ko bigoye ko wagira icyizere umuntu agize amanota angana kuriya mu ishuri. Ubwo witekereza ku byo ashaka kuzakugeza, kumva ko bigoye. Amanota yanjye amara kugera hanze, bon, muri njye nabyumva neza ko abantu baza kubivugaho, kubera ko ntabwo iyo abantu babonye icyo kuvuga nyine bakivugaho, kandi ntabwo bababwira ngo bareke kugira icyo bavugaho. So kuri njye nyine I was ready for that. Urumva uri umuswa, upostinga amafoto, ibyo ngibyo byo twagutoreye. Noneho nkumva aramubwira: "Twese turi muri COVID, guma mu rugo." Ndakora iki muri aya masaha? Oh my God, oya, tuze, ntabwo tugomba kurira muri aya masaha. So I'm trying to make up yantwaye umwanya muremure, ni ukuri. Se ninde wamushaka? Yarabyaye, ntawe uzamushaka. Yarabyaye, ntawe uzamushaka, ariko yakuyemo inda bagomba kumushaka. Ibaze ko abantu dukoresha ijambo "yarabyaye sinamushaka", ariko yakuyemo inda nzamushaka. Bivuze ngo kubera ko yishe ndamushaka, kubera ko yashyizeho umuntu simushaka. Ese ari umuntu wakuyemo inda n'uwabyaye, ninde wagahawe agaciro? Ese ninde wagashimwa akoze ibyiza?